Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si Yesu ashimwe ndabasuhuje abari mu rusengero Imana ibahe imigisha hanyuma n'abazumvira ijambo ry'Imana nyuma kuri Kwizera Yesu TV mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu Imana ibahe imigisha tugiye kumva ijambo ry'Imana tugiye kugira ibihe byiza reka dusenge kugira ngo Imana ibane natwe rwose urakoze mwami wacu Yesu kubw'ijambo ryiza tugiye kumva turakwemereye rwose dufunguye imiryango y'imitima yacu kugira ngo mwami Yesu utubwire tubashe kumva nsabira abumva ijambo ryawe abagiye kuryumva hano mu rusengero n'abazabyumva nyuma bose ubahe imigisha abafite ibyifuzo buri wese umubere igisubizo kuri buri cyifuzo abarwayi bakize mwami Yesu utange ibihe byiza ku bantu bose bari kumva ijambo ryawe n'abazabyumva nyuma nkuko bagaragaza ko bakwishimiye bagukunda nawe mwami Yesu bagirire neza mu izina rya Yesu amen tugira kureba ijambo ry'Imana tubona hano muri Matayo igice cy'icyenda umurongo wa 27 kugeza 29 umutwe w'amagambo aravuga ngo aho muri impumyi ebyiri akiza abarwayi maze Yesu avayo akigenda impumyi ebyiri ziramukurikira zitaka ziti tubabareye mwene Dawidi ageze mu nzu izo mpumyi ziramwegera Yesu arazibaza ati nizeye ko mbishobora ziramusubiza ziti ye databuja ahera ko akora ku maso yazo azubwira ati bibabere nk'uko mwizeye iryo jambo tugiye kuvugaho muri uyu mwanya mwene data nubwo ntarigisha iri jambo ntaravuga uko Imana ibintumye byose mbisobanure ariko bikubere nk'uko wizeye ndabizi mufite ibyifuzo bitandukanye hari abakeneye akazi bibabere nk'uko mwizeye hari abakeneye gukira uburwayi mufite bibabere nk'uko mwizeye hari abakeneye kwishyura imyenda iyi n'iyi muri banki n'ahandi bibabere nk'uko mwizeye hari abakeneye gutsinda mu mashuri bibabere nk'uko mwizeye hari abacuruzi abacuruza mu isoko n'ahandi mu butike bibabere nk'uko mwizeye uko mbese buri wese akeneye Imana bibabere nk'uko mwizeye Yesu rero ngo akigenda impumyi ebyiri ziramukurikira zitaka ziti tubabareye mwene Dawidi bari bamenye ko hari umuntu wabajemo akavuga umuntu ariko ntabwo bivuze ko Yesu ari Imana nuko yahinduye umuntu bari bamenye ko hari umuhanuzi hari umuntu udasanzwe wo muryango wa Dawidi wabajemo izo mpumyi nuko zitabonaga ariko zarumvaga zumvaga amakuru ko igihugu cyabo cyageze umugisha wo kubona umuntu ubazamo witwa Yesu kandi ufite ubushobozi bwo gukiza indwara zose ndetse no kuzura abapfuye no gukora ibitangaza bikomeye izo mpumyi nazo zagiriwe ubuntu burya nta kintu cyiza nko kumva Yesu ari hafi y'abaho ngaho ntakajya gucika utamubwiye ibyawe iyo Yesu yaje muri karitsiye mujye muprofitaye kubacika Yesu naza mu rusengero nk'uku ntakajya agucika utamubwiye nugira amahirwe yo kwiba ijambo ry'Imana nk'uku ntibikajya bigucika utabwiye Imana ngo uyisabe ibyo wari ukeneye ibyo ukeneye nuko izo mpumyi rero zirataka ziti tubabareye mwene Dawidi ngo ageze mu nzu
izo mpumyi ziramwegera Yesu arazibaza ati nizeye ko bishobora uyu munsi rero Imana yampaye ijambo ngiye kukugezaho mwene data mushiki wanjye ijambo ryo kukugezaho wowe wumva ijambo ry'Imana uyu mwanya Yesu ari gutanga ikibazo gikomeye iki kibazo abajije impumyi kiriya gihe gishobora kuba ari icyawe uyu mwanya abantu benshi muri iyi si bishwe no kutemera ko Yesu abishoboye abantu benshi baheze mu bibazo kubera ko ntibari gushaka kwemera ko Yesu afite ubushobozi ku bibazo abo bantu bafite uyu munsi isi irigura n'akaga gakomeye kuko abantu bamwe bari mu rwego rw'uko batemera Yesu batemera n'ubushobozi bwe batemera ko hari ibyo ashoboye uyu mwanya dufite urugero rw'abantu bitwa impumyi cyangwa se abatabona bari bageze amahirwe yo kubona Yesu none Yesu abaza izo mpumyi azibaza ati mwizeye ko mbishobora Yesu yabonaga neza ko aba bantu ari impumyi kandi impumyi zari zivuga ngo mwene Dawidi tubabarire mwene Dawidi twamenye ko uri mwene Dawidi twamenye kuri wa wundi twajyaga twumva twamenye ko uri hano hafi yacu turi impumyi ntabwo tukubona ariko batubwiye amateka yawe batubwiye amakuru yawe batubwiye uri we batubwiye ubushobozi ufite batubwiye yuko ukora ibitangaza bitakorwa n'umuntu uwo ari we wese batubwiye kuko ntabwo twabaje ntitubona uko tureba gutya ntabwo tubona ntabwo dufite ubushobozi bwo kukubona ariko batubwiye ko turumva batubwiye ko hari Yesu none Yesu tugize amahirwe ni wowe turi kuvugana turi kumva ari wowe Yesu kandi turi impumyi kandi mu byo batubwiye ko uretse no guhumura impumyi n'abapfuye ngo bazure none rero tugize amahirwe Yesu mwene Dawidi tumenye ko uri hafi yacu Yesu mbere yo kujya gukora igitangaza icyo ari cyo cyose yarabanje abaza impumyi ati se koko mwarabyumvise bafite ukuntu bababwiye ko ufite ubushobozi nibyo kuko ndabufite ariko se mwizeye ko mbishobora mwizeye ko mbasha kubahumura mwizeye ko mbasha gutegeka gutanga itegeko mu kanya gato mukamureba ariko nawe mutekereze ukuntu Yesu dukwiye kumwiyambaza ubundi iyo ugiye kwa muganga baguha umuti bakavuga ngo ibi binini uzajya ubinywa buri munsi uzajya ubinywa gatatu ku munsi hanyuma nihashira icyumweru mu by'ukuri uzaba utangiye koroherwa usubire mu kazi usubire mu mirimo ushinzwe abakaropa medikari impapuro zo kwa muganga zituma badakora muri icyo cyumweru bakazisaba kugira ngo batazabirukana ku kazi ariko bateganya ko mu cyumweru kimwe umuntu azabasha kuba yajya yasubira mu kazi yakoraga ariko iyo uhuye na Yesu rero nta ropa medikari uba ukeneye nta rupapuro rwo kwa muganga uba ukeneye iyo uhuye na Yesu ntabwo uba ukeneye gutegereza kureba ukuntu bigenda bihinduka ugenda urushaho kuba muzima iyo uhuye na Yesu n'ako kanya Yesu arababwira tese uko bababwiye koko nzi ko bababwiye ndabizi none se koko mu mitima yanyu murumva mbishoboye impumyi zashubije ngo ye databuja ni nko kuvuga ngo neza
tuzi neza ko ubasha kuduhumura turabizi neza turabyizeye tuzi kubita ubushobozi tuzi kubishoboye ibyo bintu rwose Yesu tuzi kubishoboye Yesu umutima we niko kuko Yesu yakurikijeho igikorwa nta bindi bintu nta magambo menshi Yesu yavuze ariko ukurikije igikorwa yakurikijeho nibyerekana ko Yesu yavuze ati kuko aba bantu ibyo bavuze nibyo nsomye mu mitima yabo ndabibonye baranyizeye bizeye ko bishoboye bizeye ko basha guhumura impumyi bizeye ko mfite ubushobozi bwo guhumura impumyi mu kanya gato cyane bimwe nabwiraga mu kanya yuko iyo dogitari aguhaye imiti abateganya ati mu cyumweru kimwe mu kwezi kumwe umuntu azaba yatangiye koroherwa iyi miti izagenda imufasha imworohereze umuntu agenda aba muzima kugeza abaye umuntu ubasha kujya mu kazi ke ariko kuri Yesu we rero uko byagenze hano ngo ahera ko akora ku maso yazo arazibwira ati bebere nk'uko mwizeye ngo amaso yabo ahita ahumuka ako kanya mutegeze umuntu ari impumyi umuntu wamaze imyaka 40 ngaha ari impumyi ataze abana b'uko basa ataze madamu we uko asa ntabwo atubwiye niba bari abagabo cyangwa abagore ataze umugabo uko asa ataze abavandimwe uko basa mu kanya gato nk'ako guhumbya bahita bareba niba ko babonye ba mbere ari Yesu kuko ari imbere yabo babona Yesu mwene Dawidi niwe twavugaga mbese ni ukuburya ni ukusa yo mbega ibihe byiza bagize izimpumyi zagize ibihe byiza ati mwene Dawidi ese burya ni ukusa we tubonye Yesu bareba n'abandi bantu aho ngaho babona ibiti babona amazu yo babona mbese ubuzima bwatangiye icyo gihe nuko navuga kuri izo mpumyi Imana ishimwe cyane iri jambo Imana yari impaye ngo ndikugezeho ngo mbese wizeye ko Yesu abishobora uyu munsi abantu bamwe bafite ibibazo baryamanye baheragwe nabyo gusa bitewe n'uko batemera ko Yesu batizeye ko Yesu abishobora uyu mwanya kugira ngo mu mutima wawe hazemo kwizera Yesu bikugeza ku rwego rw'uko wumva yuko Yesu abishoboye uyu munsi Yesu ashaka ko mufata nk'ubishoboye nk'ushobora kugukiza uburwayi nk'ushobora kuguha akazi nk'ushobora kuguha promotion nk'ushobora kuguhesha visa nk'ushobora kuguhesha amafaranga nk'ushobora kuguhesha uyu mwanya kugira ngo muri wowe umutima wawe uhinduke umutima mushya ubona Yesu nk'ubishoboye nami Yesu wakoze kubw'ijambo ryawe hari benshi bari bari mu bibazo gusa bitewe n'uko batemeye ko batizeye yuko ubishoboye kandi baramutse babyizeye nk'uko izi mpumyi zabyizeye ibibazo byakemuka saba ubwoko bwawe abatari bizeye ko ubishoboye uyu munsi uyu mwanya bahita bizera yuko ubishoboye hanyuma nabo bakoreye ibitangaza mu izina rya Yesu amen mana bahe imigisha mu izina rya Yesu amen Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na sisi